Chuti mwa radio muri ndabasuhuje ni muhora n'Imana muri kumwe nange seretse n'isebahire wabateguriye iki kiganiro ku itariki ya 23 nyakanga mwaka 2020 amashyaka abiri akorera mu Rwanda ariko atavuga rumwe n'ishyaka riri kutegetsi rya FPL yasohoye itangazo rigenewe abanyamakuru akaba yararyise ngo leta y'u Rwanda nta ngamba zihamye ifite zo guhangana n'icyorezo cya COVID-19 kibasiye ubu imfungwa na rubanda rugufi. Radio muri rero ikimara kubona iri tangazo yegereye umuvugizi warimwe muri ayo mashyaka mbibutse ko ari Dalpha Umurinzi riyobowe na Madame Victoire Ingabire Umuhoza hamwe na PS Imberakuri riyobowe na fondateri waryo ariwe Maître Ntaganda Bernard. Uyu munsi rero Radio Rumuri yatumiye umuvugizi warimwe muri ayo mashyaka ari ryo Dalpha Umurinzi, uyu nguyu akaba ari Bwana Jean Mahoro, kugira ngo tuganire kuri iryo tangazo n'ibiri kubiyemo. Bwana Jean Mahoro, mwaramutse neza. Mwaramutse cyane Celestine, ndagusuhuje, musuhuje n'abakurikiye Radio Rumuri n'abanyarwanda muri rusange aho bari mu mpande z'isi zitandukanye. Nkuko rero naremaze kubivuga, amashyaka yanyu abiri Dalpha Umurinzi na PS Imberakuri mwashyize hanze itangazo ryariti leta y'u Rwanda nta ngamba zihamye ifite zo guhangana n'icyorezo cya COVID-19 kibasiye ubu imfungwa na rubanda rugufi. Ese Bwana Jean Mahoro, watubwira amagambo avunaguye icyo mwari mugamije mushyira ku mugaragaro iri tangazo rigenewe abanyamakuru? Tujya gukora iryo tangazo twari turimo tureba ikibazo cya coronavirus uko kihagaze muri ino minsi mu bice bitandukanye by'igihugu n'ahantu muri iyi minsi cyugarije. Urebye cyane muri iyi minsi cyibasiye cyane mu bigo bifungirwamo abantu cyane bino bita ngo ni ibigo by'inzererezi, ariko mu by'ukuri ni ibigure bye bifungirwamo abantu b'abakene. Hakaba harimo n'utundi duce dutuwe cyane dusa n'uducucitse, akenshi usanga ubuzima bwaho nabwo ari ubuzima bw'abantu batishoboye, ukabona ko ariho hantu icyorezo muri iyi minsi gikomeje gufata intera. Tukaba tubona rero rebwe leta itari gushyira ingamba mu kugerageza kurinda abo baturage no guhashya icyo cyorezo muri rubanda rugufi. Niyo mpamvu rero twerekanye uburyo twe ibintu tubibona n'uburyo leta aho yagakwiye gushyira imbaraga kugira ngo ikino cyorezo kitaza kugarika ingogo. Muri itangazo haraho muvuga ko ikino cyorezo kivugwa ahantu hatandukanye, ndetse harimo n'hari abafungira abo bita inzererezi ndetse no muri kasho za komine hamwe no mu magereza atandukanye. Ese mwa mufite amakuru yemeza ko muri biriya bigo koko kiriya cyorezo cyahageze? Muri kasho za polisi aho byamaze kugaragara yuko icyorezo cyamaze kugeramo ndetse no mu magereza, ariko icyo twakoze hariya hafungirwa bano bantu aho bita mu nzererezi, ariko mu by'ukuri hafungirwa abantu b'abakene n'abantu ubona badafite amikoro ahagije. Ni ibigo bifungirwamo abantu benshi kandi noneho ugasanga OMS nk'uko yabitangaje yavuze ko ahantu hari ubucucike ndetse hatari n'umwuka mwiza hashobora guteza ibyago byinshi byo kuba abantu bakwandura kiriya cyorezo cya COVID-19. Akaba ariyo mpamvu twatanze inkuruza kuri leta y'u Rwanda kugira ngo idufashe hari ahantu rwose bongere isuku yaho, abantu bagerageze kubona ibikoresho nkenerwa, ndetse tukanagaragaza yuko ari ibishoboka abantu bafungiwe ibyaha bitoya barekurwa, ndetse tukanagaragaza yuko n'abafite ababatangira ingwate abarekura bagataha. Ibi ni yo mpamvu rwose twifuzaga ko iyo nama twatanze kuri leta yakurikizwa, kuko niba ubizi neza OMS yagaragaje ko ahantu hari umwuka mukeya haba hari ibyago byinshi byo kuba abantu bakwandura kiriya cyorezo. Muri iri tangazo haraho mugira muti abatavuga rumwe na leta y'u Rwanda baba imbere mu gihugu barasaba ubuyobozi bw'u Rwanda ko aho kugura za robo n'indege za drone ngo zo gufasha abarwayi, aya mafaranga yakoreshwa neza
afasha abatishoboye mu kubaha ibikoresho nkenerwa byo kwirinda icyorezo cya COVID-19 no gukomeza kwita kubo byagaragaye ko banduye aho gushaka kubagumisha mu ngo zabo byatuma bashobora kwanduza n'abandi batarwaye. None se murasanga mwebwe mu mashyaka atavuga rumwe n'umutegetsi, murasanga uburyo igihugu gifite nubwo ari bukeya wenda, murasanga se ubwo buryo uko bungana kose bushobora kuba bukoreshwa ku buryo budahwitse? Kuba ubushobozi bwo ari buke bwo ntabwo twakwemeranwa, kuko Leta y'u Rwanda ni imwe muri Leta rwose yakiriye inkunga nyinshi cyane zo kuyifasha mu guhangana na kino cyorezo. Ariyo mpamvu twe tubona kugura izo za drone no kugura izo za robo zo gufasha abarwayi, ntabwo ari cyo kintu cyihutirwa cyane. Ubu ikibazo cyihutirwa ni ukuvuga ngo hari ikibazo cy'amazi, hari ikibazo cy'ibikoresho. Urumva umuturage udafite agapfukamunwa, umuturage udafite udashobora kubona amazi ngo abone n'isabune, urumva ko kwirinda icyo cyorezo ari ibintu bigoye. Ubundi Leta yagakwiye guhera hasi kugerageza kuba yafasha abantu ba Rwanda giseseka kuba babona utwo dupfukamunwa, kuba babona amazi meza, kuba yagabanya ibiciro by'ibikoresho by'isuku, kugira ngo buri munyarwanda hari abashe kugira akise ku mazi, kuri iyo sabune, kuri iyo papier de toilette, ku buryo byoroha kugera iyo suku, kugira ngo icyorezo kidakomeza gukwirakwira, kuruta cyane kwibanda kuri rimwe rimwe twebwe tubona nk'aho ari ibikoresho cyangwa ibindi bintu babiguze kugira ngo bigaragaze neza Leta mu rwego mpuzamahanga, kuruta kwita ku muturage rubanda rugufi uri hariya hasi udashobora kubona nako gapfukamunwa ka 500, ushobora no kubona n'iyo sabune y'ijana, udashobora no kubona n'ayo mazi meza, n'icyo rwose twebwe twavugaga. Ariko vuba ngaha twumvise hari umuyobozi mukuru wo muri Minisiteri y'Umutekano wemezaga ko ngo nta munyarwanda n'umwe wabura amafaranga 500 yo kugura agapfukamunwa. None se uremeza ko hari abanyarwanda benshi badafite aya batashobora kubona ayo mafaranga 500 yo kugura agapfukamunwa, cyangwa se nayo ngayo ijana uvuze mu kanya yo kugura isabune yo gukaraba? None se tureke niba tubyizanyije kuri ubuzima abanyarwanda tubayeho, uretse kwirengagiza no gushaka kwisiga gufata inzu ituzuye nako inzu yubakishije nk'ibiti ukayitera irangi ukagira uti kugira ngo bigaragaze neza, mu by'ukuri ubuzima abanyarwanda barakennye, icyo tubwize ni ukuri abanyarwanda barakennye. Ntabwo umuntu yaba ufite ikibazo cy'imirire mibi niba mu Rwanda ikibazo cy'imirire mibi, niba hakigaragara abantu b'inzererezi mu muhanda, abantu baryama mu iteme, abantu basenyeye bakaba barimo bagira mu muhanda, abo se nabo ntabwo ari mu gice cy'abanyarwanda. None se abo banyarwanda umuntu utafite aharara, umuntu mu by'ukuri urara aho twita mu ikanifu, umunyarwanda ufite ikibazo cy'uko arwaje imirire mibi, ubwo urumva umunyarwanda afite amafaranga yo kugura agapfukamunwa duhereye kuri icyo ngicyo. Ejo bundi muri covid mo hantu hagati bagaragaje ko abanyarwanda hafi nabonye imibare baremeye ko noneho yazamutse, kuko abanyarwanda hafi 1,900,000 bakennye bari muri hasi hahandi hasi habarizwa abantu badafite amikoro. Ubu mu by'ukuri abo ngabo Leta igafashe ikabagenera inkunga y'udupfukamunwa, abo ngabo yemera iyo miryango ikabagenera udupfukamunwa, ikagerageza ku buryo ibakorera ku buryo amazi abageraho ndetse n'ibyo bikoresho by'isuku ikabagenera. Nicyo cyaba ari igikorwa cyiza kuko yakira inkunga. Naho kuvuga ko nta muntu wabura amafaranga 500 kugura agapfukamunwa, uko ni ukwibeshya, nta n'uba ababeshya, ariko aba ari ukwibeshya. Iyo ubeshya uri umuyobozi mu by'ukuri uba wibeshya. Nta kwemera ko igihugu cyacu gikennye nta gitangaza kirimo. Ariko nyine Bwana Jean Mahoro, vuba ngaha twumvise umwe mu badepite, niba nibuka neza agomba kuba ari Frank Habineza, uyu nguyu wo muri Green Party, avuga ko
hara haru turere ndetse no mu karere atuyemo ko haraho babona amazi rimwe mu cyumweru ndetse rwose akaba naho bayabona amazi aza rimwe mu byumweru bibiri ese ko kurundi ruhande ubuyobozi bw'u Rwanda butubwira ko rwose ikibazo cy'amazi kiri hafi gukemuka burundu ko abanyarwanda bagiye kubona amazi ijana ku ijana ese icyo kibazo cyo cy'amazi cyo kugira ngo abantu bagire amazi meza gihagaze gite muri kano kanya bwana Jean Mahoro sinzi niba kugira amazi twabibarira mu kugira amarobine cyangwa amazi twabibarira ingano y'amazi agera ku bantu ubwo sinzi ubwo kimwe muri byo hari ukuba ahantu imiyoboro igeze hari imiyoboro nubwo idahagije ariko igeze ahantu amazi atandukanye ariko ayo mazi umuntu akaba ashobora kumara n'ibyumweru bitatu atari yabona ayo mazi mu by'ukuri uwo muyoboro nubwo warageze uzana amazi ntago ayo mazi mu by'ukuri aba yabona nubwo ngo ikibazo twagakwiye kuba tukirebera amazi aza ntago Frank abeshya usanga hano mu mujyi wa Kigali reka mare wo mpera kuko ni naho ndi hari ikibazo cy'ubuke bw'amazi usanga bari bemeze nko gusaranganya uyu munsi akaza hano akamara ibyumweru bibiri abantu hariya akamara icyumweru ndungu ugasanga hariho rotasiyo kugira ngo duce tugende tugabana amazi bikagaragara ko ari ubuke bw'amazi naho ubundi kuvuga ko amazi yo ahari ku kigero cya 80% ntabwo nemeranya nabo ariko tujye twemera n'ibyo byose bivuga niyo turimo tuvuga ngo iterambere ryagakwiye guhera ku bintu shingiro by'ibanze kuba abantu bagerwaho n'amazi meza mu bice bitandukanye by'igihugu kandi ahagije icyo cyaba ari kimwe hakaza kuba tuvuga tuti twebwe tubona mu bice by'icyaro bagakwiye gushaka uburyo amajyambere nabo bageraho bari abantu batuye bari mu buzima bw'ubukene kandi ubona nta n'ingamba zihamye leta ishyiraho zo kugira ngo bave mu bukene leta ikabyihutisha iyo tugenda tuvuga n'ibyo ngibyo tugenda tuvuga kuruta kubaka ibikorwa remezo hano mu mujyi wa Kigali muri tuno bigaragarira amaso no muri zino ngengero no mijyi yunganiye Kigali ariko ugasanga mu by'ukuri wa muturage umwe wo hasi umwe twita rubanda giseseka mu by'ukuri ni umuntu kuko yari ameze mu myaka itatu ahubwo ushobora gusubira ugasanga asubiye hasi wajyayo mu myaka itatu noneho yavuye mu bukene yari yiteje imbere ahubwo ubona ko abaturage bagenda basubira hasi rero bitwita rubanda giseseka ubwo n'abagenda basubira hasi ariko wagaruka mu Rwanda uhamaze imyaka itatu kuko uri bugarukire muri Kigali umunyamahanga wagaruka ugasanga ibikorwa remezo byariyongereye wareba inyubako mama etaje akavuga ati hehe u Rwanda rwarakize ibyo bitandukanye n'ibiri kuri tere hasi mu baturage bo hasi aho usanga umuturage mu myaka itatu ko yari ameze ahubwo noneho ubuzima bwe bugenda busubira hasi kubera politike idahamye yo guteza abanyarwanda imbere ubona ahubwo kirakira ukena akaba arushaho kugenda akena kubera rimwe na rimwe kwihangira umurimo biragoye amakoperative kuyashyiramo imbaraga kugira ngo abantu bazamuke ntibikorwa ireme ry'uburezi nta kigenda rituma ba bana baturutse no muri iyo miryango yitwa ko iyo miryango ikennye bajya kwiga nabo bakagaruka mu miryango n'ubundi nta kazi bari buze kubonamo no kwihangira umurimo bitari bushoboke ugasanga noneho ubukene bukomeje kuba karande kandi rimwe na rimwe nuko dufaranga baradufasha akadushora kugira ngo umwana abashe kwiga ni ikibazo gikomeye mu kanya ukomeje ku makoperative ngo nyine adakora ku buryo buhitse nibuka ko ejo bundi ministre ubishinzwe yari yagiye mu nteko ishinga amategeko aho nyine bari bampamaga kugira ngo nyine asobanure ibibazo bimwe na bimwe nyine bigaragara mu makoperative rwose byumvikanaga ko abadepite bafite rwose impungenge z'ukuntu amakoperative akora nabi cyane cyane bishingiye ko abashinzwe gucunga umutungo w'ayo makoperative usanga akenshi aribo bawunyereza ariko icyo ni ikindi kibazo tuzagishakira undi munsi wenda tubiganireho ku buryo bwimbitse haraho no mukomeza mugira muti abatavuga rumwe na leta y'u Rwanda b'imbere mu gihugu ntihemeranywa n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima kivuga ko abajyana mu buzima bagiye gutegurwa kwita ku barwayi ba COVID-19 nk'uko bita ku barwayi ba malaria ese kuri mwebwe murabona uyu nguyu waba ari umwe mu miti ya nyine yatuma kino cyorezo nyine cya COVID-19 gikumirwa
ntekereza ko hari baraza kwisubiraho uko kiki ibindi byo bya biteye ubwoba ntekereza ko rwose iki kibagomba kwisubiraho ntago ari ikintu gikwiye kujenzekerwa ntago ushobora gufata umuntu udafite ubumenyi mu bintu bijyanye n'ubuzima utarabyize ngo uvuge ngo ugiye kumufata ajye kwita ku muntu ufite icyorezo cya COVID-19 icya mbere tubanze duhere ku kuri abo bajyanama b'ubuzima umuntu ufite urabizi ko ukuntu kino cyorezo cyandura iyo abantu bari kumwe uko kubonana kw'abantu ushobora gutuma icyo cyorezo kigira kiyongera ku buryo umuntu aramurwaye akaguma hari ashobora no kwanduza abo bari kumwe noneho agiye kwitabwaho n'umuntu udafite ubumenyi kuri iyo ndwara mu by'ukuri iyi ni indwara itari malaria kuko malaria yo ushobora kuza ugapima umuntu berekana uburyo bapima babona ko byabaye positive ukaba wamuhereza imiti ntago urumva ko ni ibintu byoroshye noneho mu gihe iyi ndwara iyo bisaba ngo umuntu aba ugiye kuvura uno muntu aba afite ibikoresho bihagije aba yirinze aba afite n'ubumenyi buri hejuru cyane bwo kwita kuri iyi ndwara ibi rero tubona twebwe igihe leta yaba ifashe kino cyemezo yaba iri gushyira ubuzima bw'abanyarwanda mu kaga yaba abo bakora mu nzego z'ubuzima zo twita abajyanama b'ubuzima yaba n'abanyarwanda mu rusange kuko umuntu aramutse arwaye niba ubuse umuntu agize ikibazo aba mu nzu y'ibyumba bitatu ibyo byumba bitatu icyumba araranamo n'undi muntu n'ikindi araranamo n'undi ugasanga ni inzu ku buryo umuntu kuba yakwikorera yakwishyira mu kato ari ibintu bidashoboka twebwe dusanga leta yahawe inkunga zihagije sinzi impamvu leta itangiye gutaka kano kanya yahawe inkunga zihagije zo kuba yahangana na kino cyorezo umuntu niba arwaye nibamukure mu bandi ajye kwitabwaho kuruta kuvuga ngo bagiye kumurekera ahandi yitabweho na bano bantu twita ngo bakora mu nzego z'ubuzima zo hasi abita abajyanama b'ubuzima rwose tubona icyo ari ikibazo gikomeye leta ikwiye gushyiramo ubushishozi ikumva impuruza turimo tuyiha kuko bintu biziramutse bibaye kino cyorezo twari twagerageje guhangana nacyo ariko gishobora kuba ikibazo gikomeye mu gihugu ese ubundi ko kuvuga rugutaruka mu kanya ukomeje kubajyanama b'ubuzima ngo bashobora gupima umuntu bakaba ndetse bamuha n'imiti ya malaria ese ubundi muri make abajyanama b'ubuzima ni bantu ki bakora bati ese ni abaturage basanzwe ni abantu babyigiye ni abantu babihuguriwe ese mu by'ukuri muri make ya abajyanama ni bantu ki bakora bate abajyanama b'ubuzima rwose ni ikintu cyiza cyo gushimwa ni abantu urabona ni abantu bahabwa amahugurwa na minisiteri y'ingengo y'ubuzima ikaba amahugurwa mu kwita ku bana bano bana ku kijyanye no kurwanya kino cyorezo cya malariya gutanga zino supanete kumenya umuntu uramutse urwaye dore ni ukuba mu baturage bakamenya amakuru ku buryo umuntu ugize ikibazo bamufashiriza ahari babona ari ibikomeye akaba yajya kwa muganga ariko usanga ari abantu batigeze babyiga mu ishuri ni abantu baha amahugurwa abo bantu rero mu busanzwe rwose bageragezaga gukora akazi kabo neza n'ibyo gushimirwa kuko ni abakoranabushake ntabwo ari abantu bakorera umushahara ariko tukaba rwose dusaba leta tuyibutsa ko abajyanama b'ubuzima ntago ari abantu bari capable yo kuba bahangana na kino cyorezo cya COVID-19 gihangayikishije isi kuko ni indwara ikomeye cyane kandi yandura mu buryo bworoshye kandi bigasaba yuko uyanduye yitabwaho bikanasaba ko n'ugiye kumukurikirana nawe aba ari poteje kuko hari ibihugu byinshi ngira ngo aho ngaho urabizi abaforomo bakurikirana n'abarwayi bagiye ubwabo nabo bahasiga ubuzima tugarutse kuri iri tangazo rero mwashyize ahagaragara hari aho mugira muti mu gukumira iki cyorezo gikomeje gukaza umurego abatavuga rumwe na leta y'u Rwanda baba mu gihugu barasanga leta y'u Rwanda igomba gusubukura ibikorwa byo kugemurira abagororwa bifitiye uruhushya kugabanya ubucucike muri za gereza na kasho za polisi harekurwa abafungiye ibyaha bito n'ibishobora gutangirwa ingwate
nkuko ibiro by'umushize cyaha byari byarifashe umwanzu mu mezi ashize aha harekurwa kandi abafungiye ibyaha bya politike ndetse n'abanyamakuru abenda kurangiza ibihano bose bagahabwa imbabazi bagasubira mu miryango yabo anga mukanya bari wa bintu nkunabikomozaho ese murabona kuriya kwemerera abantu bari mu ngongo bagiye muri abo miryango yabo bafunze murabona se ko bitavamo intandaro yo gukwirakwiza icyorezo cya COVID-19 noneho ugasanga nyine zangamba za zafashwe ubwo zirimo ziragenda nyine zitambamirwa nakura nyine kuba baba bemereye abantu bajya kugemurira abe nabo bafunze ahubwo ugasanga wenda bakwirakwije kurushaho icyorezo cya COVID-19 urabona kimwe mu byo twagaragaje ko rimwe na rimwe kutagira umubi urabona ko iyo umuntu afata indyo idahagije no guhangana na kino cyorezo nabyo babikoye kandi abo bantu babyaremejwe yuko ko bagemurirwa n'abantu babigaragara ko bafite ibibazo by'uburwayi batabasha gufata ririya funguro rino funguro risanzwe bagenera abagororwa twe rero dusanga kubera ko igihe kimaze kuba kinini kandi ukabona ko bano bantu rwose uko iminsi igenda ishira kubera ubuzima bwabo rimwe na rimwe butameze neza bashobora kuba batakwicwa na COVID bakaba banakwicwa no kubura amafunguro nkenerwa yo gutuma ubuzima bwabo bukomeza kubaho rero twe dusanga kuba batanga uruhushya abantu bakabagemurira byaba rwose ari ikintu cyiza kandi cyanagirira n'akamaro tugasanga rero no kurekura abantu batangirwa aba imiryango bashaka kubatangira ingwate ndetse n'abantu bafungiwe ibyaha byoroheje ari ibintu byafasha leta kugira ngo igabanye ubucucike hari n'ikindi numva bagakwiye no kuba bakora ibintu byo gupfa gufunga abantu urabona ko uyu muntu avuye hanze akapfa kuza akajya muri gereza ni ikibazo gikomeye gituma ubwandu ashaka kujyana ubwandu muri gereza twereye tunasanga baza no kugerageza urabona hano hantu hari amashuri bakaba bagerageza kubafata umuntu ufashwe ufunzwe bakaba babakurikiranira muri ano mashuri cyane ko afunze bakaba ariho babagenzurira noneho mu gihe bakibona detansiyo ndumva ibyumweru bigera muri iminsi 14 ishobora kuba igiramo noneho bakaba abo bantu mbere y'uko babajyana mu magereza nabwo babanza bakabapima icyorezo kugira ngo batakijyana bikaba nagabanya n'ubucucike muri kasho za polisi cyane ko buriya mu bigo by'amashuri haba hari ayo mazi meza ku buryo umuntu ashobora no kuba yagira yakaraba haba hari n'ubwiherero noneho bakaba babifashishije ibyo bigo by'amashuri kugira ngo bagabanye ubucucike bw'abafungiye mu makasho ndetse banabashe no kugenzura neza ababa bafite icyo cyorezo ndetse niba ajya no kuba yaba ari uwo bafunze yaba ari n'uwo bafunguye bakaba bamupima kugira ngo atajyana ubwandu muri gereza cyangwa akaba atavanye muri kasho akabujyana mu bandi byaba ari ibintu byiza kugira ngo tugumye kwirinda ko hakwirakwira ubwandu bushya ku birebana na biriya musaba by'uko abafungiye ibyaha bya politike n'abanyamakuru ndetse n'abafungiye ibyaha bitoya n'abenda kurangiza igifungo cyabo ko barekurwa vuba ariko se ntitwumvise se ko hari abantu barekuwe mu minsi ishize bararekuwe ni nabyo turabishimye ariko barekuwe mu mizo ya mbere n'ubu ngubu ubona ko donko ni ibintu byabaye mu minsi ya mbere ariko tukasaba leta ko n'ubundi yakomeza igashyiramo imbaraga n'abantu bantu bafungiwe ibyaha bya politike n'abantu bantu bagenda kurangiza igihano ndetse n'abantu banyamakuru bafunze rwose leta yashyiramo ubushishozi ikabarekura kuko rimwe na rimwe gusanga ari n'abantu banafunzwe bijyanye n'imirimo yabo n'iki cyose tukaba twasaba leta ko yashyiramo ubushishozi abantu ikabarekura ikanigabanyiriza n'uwo mutwaro wo kuba ituma iza no ku rutonde rw'abantu bahonyeye uburenganzira bwa muntu kubera kugira imfungwa za politike ugasanga nawe
na chachi wazo chukuliza vumyanya mivi kubera ko itubahiriza uburenganzira bw'abanyamakuru donc nibyo bikagahuraho n'izo nzitizi zose zihora zivugwa zituma u Rwanda rwacu rugaragara nabi donc bakumva ko gufunga abantu badahuje ibitekerezo nabo gufunga abo banyamakuru atari ibintu bitanga isura nziza ku gihugu ibyo bika kino cyorezo kikanadufasha no kwiyunga kwa urakoze ndumva rero ibazo nateganyije kubaza kuri itangazo bisa nkaho bihumuje kereka rero wagira nk'akajambo k'umwanzuro kugira ngo tugane ku mwanzuro wa kino kiganiro cyacu hari icyo nashakaga kongeraho hari ikiganiro mwagiranye na Marie Makire wa Transparence hari utuntu dukeya hari ibintu mwari mwavuganye ariko hari ingingo ngira ngo nkesha twagarukaho nanjye nkazivaho nta kibazo rwose nyine nibyo mu minsi ishize twagira ikiganiro na Madame Marie Makire Ingabire uriya nyine uhagarariye Transparency International Rwanda niba rwose wumva rero hari icyo wumva wagarukaho cyangwa se wagira icyo uvugaho ku ngingo zimwe twaganiriye nta kibazo umwanya ni wawe nabonye hari ikintu yavuze ku kijyanye n'ubushomeri mbona kinyura hejuru anavuga no ku kintu kijyanye n'abantu baburirwa irengero agaragaza ko ari ikibazo cyoroshye nuko mwari murimo mumubaza ku bintu bijyanye n'abantu baburirwa irengero n'abantu bapfa ariko ni amankete ntakorwe numva mvuga ko atari ibintu ngo atari ikibazo mu gihugu cyacu twe tubibona nk'ikibazo duhere nko kuri icyo ngicyo rwose kuko twebwe niba tukubwira ati mu ishyaka ryacu buri mezi nibura ane guhera mu kwa cumi tumva niba mu kwa cumi na kumwe 2018 n'umunani kugeza muri 2022 niwa ngo nibura tugezemo amaka agira muri arindwi visi perezida wa FDU yaravuze muri gereza aba porte dispari nyuma yaho Eugene Ndereyimana aburirwa irengero Venant bayisenga mu kwezi kwashize aburirwa irengero ubwo ugashyiraho bita dusabo Sirbio dusabo muremyi watewe ibyuma ugashyiraho Anselme Mutuyimana uyiciwe mu ishyamba abantu bari bambaye impuzankano z'inzego z'umutekano bakamukura muri gare bavuga ko bagiye kumubaza bikagaragara umurambo ukagaragara mu gitondo ugashyiraho Theophile Ntirutwa aho abantu bakoze icyo nakwita operasiyo yo kuza bagafata abaturage bakabafungisha bakabashyira mu nzu barangiza bagatera ahacururiza bakicamo umuntu bamwitiranyije abandi bakaba abandi bagasiga babahambiriye amaboko bakaba na za staradara barangiza bakagenda abo bantu akaba aribo bafata bakabashyira muri gereza bakabafunga ndetse n'uwo muntu warugambiriye kwicwa na n'isaba bakaba bakiri muri gereza urumva ko ikibazo cy'akarengane twebwe tukifata ahubwo ko bigenda bizamuka bifite indi ntera ubwo rero iyo umuntu abinyuze ku ruhande akagaragaza ko ari ikibazo cyoroshye twe ntago abantu nakwemeranya nawe ibyo bintu byose ni ibintu n'imiryango mpuzamahanga yagiye bigaragaza ni ibitangazamakuru mpuzamahanga byagiye bigaragaza natwe ubwacu twagiye tubigaragaza noneho iyo umuntu wo muri Transparence ukuri Transparence yaje akavuga ko ikibazo cy'akarengane n'abantu bashimutwa ngo ari ikibazo cyoroshye ntago ngenda kamemwa niba nibuka neza yavuze ko niyo habura umuntu umwe cyangwa se hapfa umuntu umwe ko kiba ari ikibazo ko nyine ko atari byiza ariko yavuze ko nta gikuba cyacitse ko ibazo bidakomeye cyane ko nta gikuba cyacitse numva rwose ariyo magambo yakoresheje niba nibuka neza no nta gikuba cyacitse gute twebwe tukubwira ko nibura mu mezi ane mu gihugu kigendera ku mategeko igihugu gifite inzego z'umutekano muri iki gihugu umuntu umwe akabura ukwezi gukurikiyeho undi umuntu umwe akaburira muri gereza irinzwe akongera umuntu avuye ku manywa y'ihango agakurwa muri gare akagaragara yapfuye umuntu agaterwa saa moya z'ijoro bagakora operasiyo yo gukingisha abaturage babasubiza mu mazu babereka n'imbunda bagafata umuntu bakica umuntu abo bantu ntibakurikiranwe ngo bafatwe abandi umuntu akahaguruka agiye Nyagatare kureba abantu ngo bavugane ku manywa y'ihango akabura umuntu agasohoka mu rugo saa kumi z'amanywa akabura
ibyo bintu bavuga ute ko ngo nta gikuba cyacitse ahubwo gikuba cyaraci gikuba cyaracitse twebwe ubwo niba nyumva rwose azumva ikiganiro cyanjye azatubaza azaduhamagara tubaza ati ko numvise amavuga ku gikuba cyacitse ahubwo nimumfashe munyire ku kuntu gikuba dore nje impamvu mvuga ku gikuba kitacitse oya igikuba cyaracitse ibi bintu ahubwo nibyo kwamaganwa ahubwo iyo numvise umuntu nko muri transparence adashobora kunenga ku mugaragaro ngo agaragaze akebura inzego z'umutekano twebwe ahubwo bidutera ikibazo icyo ni kimwe ariko utararenga aho ngaho umbare ngo uce mu ijambo gatoya kuko naramubajije nti kubyerekeranye n'abantu mbega usanga uburenganzira bwabo buhungabanywa ugasanga abantu bahora batumizwa mu nzego zitandukanye z'ubugenzacyaha ugasanga mbega muri makeya ikintu cyitwa uburenganzira bw'ikiremwa muntu busa nk'aho bumerewe nabi rwose ndetse n'amahe n'urugero rufatika rwa Madame Victoire Ingabire nyine perezidante w'ishyaka ryanyu mubwira ko amaze nyine iminsi acuragizwa nyine mu nyine muri RIB n'ahandi noneho we arambwira ati ikibazo cya Madame Victoire Ingabire rwose ntacyo nzi ngo ntabwo yigeze ngo amubwira ko hari ibibazo afite ngo ntabwize amubwira ko hari akarengane yigeze ahura nako byo urabivugaho iki bwana Jean Mahoro uzarebe Twitter ye igihe presidente yigeze kuvuga ari gusobanura ukuntu yiriwe kuri RIB yicaye kuva mu gitondo kugeza saa kumi n'imwe n'igice hafi aho ngaho ntacyo abazwa donc hari uburyo bwo bumeze nko kumukorera torture morale icyo ngira ngo uzarebe igisubizo Marie Immaculée kuri Twitter we yatanze ari kuvuga ko rwose ngo nta kintu cyabaye birasanzwe kuba umuntu yakwirirwa aho ngaho serivisi yawe mbese kuri we yari inoze ntacyo yari itwaye none se ubwo turetse kuba indyarya bya bindi byo kuba indyarya ubwo hejuru y'uwo muntu watwitinze iyo Twitter imeze icyo ubwo wakongera ukamujya imbere ukajya kumubwira akarengane wahuye nako kandi akagusubije kuri Twitter nari nguciye mu ijambo hari ibindi rero ugiye gukomeza ugira icyo ubivugaho kuko nabwira mvu radiyo muri ko twaganiriye ku ngingo zitandukanye twaganiriye ku byerekeranye na ruswa n'imikoreshereze mibi y'imari ya leta tuganira kubyerekeye na shomaje rwose aho yavuze ati umuntu urangije nk'amashuri yisumbuye rwose nta kazi yabona muri kira gihugu cy'u Rwanda ati ndetse n'abarangiza amashuri ya kaminuza nabo ubwabo usanga ababona akazi aribo bakeya ugereranyije n'abatakabona tuganira rwose no ku bindi bibazo bitandukanye ubwo rero niba hari ikintu rugiye kugira ikindi uvugaho nagusubiza ijambo bwana Jean Mahoro nta shomaje rwose ni ikibazo gikomeye cyane kandi ubona ko leta ntago ifite ingamba zihamye zo kurandura ikibazo cy'ubushomeri ubona ko ari ikibazo gikomeye cyane kuko niba twahera ku ireme ry'uburezi bushize kwigeze kubivugaho tuzagikora ikiganiro mu buryo bwimbitse tukigemo ariko ni ikibazo kijyanye n'ireme ry'uburezi ikibazo mwarimu duhera ntago umushahara wa mwarimu ntago ashobora gukora kugira ngo ubundi nawe w'umunyamakuru cyangwa n'umuntu abe umuganga no kugira ngo umuntu abe depite ni ukuvuga ngo nuko aba afitemo inyungu ni ukuvuga ngo ako kazi agomba kuba arimo akishimiye kugira ngo agakore neza ibyo rero mu gihe bitari byakugira ngo mwarimu akore akazi akishimiye kubera umushahara yahawe donc atari umushahara w'intica ntikize ntabwo ireme ry'uburezi rizagenda neza tuvuye no kuri icyo politike y'uburezi mu Rwanda kuva FPR yafata ubutegetsi mu myaka 2023 ishize ni politike yaranzwe n'akajagari kenshi cyane ihindagurika ngaho bavuganye mu Gifaransa bashyizemo Icyongereza mu buryo butateguwe ngaho ama universite bakanguriye abashoramari kugira ngo baze icyo gihe hariho universite imwe abantu bashora imari mu ma universite none dore bashoyemo imari none leta ntibafashije ahubwo none irimo irabafungisha kubera ya politiki y'akajagari mu kanya ni abantu bagenda bahinduranya porogaramu ukabona uno mwanya baravuga guhera mu wa mbere kugeza mu wa gatatu bariga mu kinyarwanda ejo barongeye bararinda ndumva ku kajagari kamaze imyaka 2023 wafata abaminisitiri barenga icumi bamaze kuyobora guhera mu myaka 2020 bamaze kuyobora iyo minisiteri ndumva ntago minisiteri y'uburezi ni minisiteri y'akajagari iyo edikasiyo imeze gutyo rero urumva ko niyitete ituma abantu basohokamo ndabona ntakintu bafite mu mutwe
no kwihangira umurimo nta n'ibintu bidashoboka ubwo rero mu gihe batari batunganye mu ministeri kugira ngo ibashe kugera education mu Rwanda nta na rimwe tuzigera tugira uburezi bufite ireme mu gihe mwarimu atari ahabwa umushahara yishimiye kugira ngo akore akazi neza nta gihe na kimwe abantu bazasohoka bafite ubumenyi buhagije icyo cyo ndumva cyumvikana ariko nundyo ubundi ntekereza ko muri politike ya leta hagakwiye kwibaza ngo abanyeshuri ko barimo biga umuntu narangiza ishuri araza gukora iki bakagerageza gutunganya tere umuntu nava mu ishuri azaza hanze abasha kwihangira umurimo uboneye politike nta yihari kuko ngibyo nakubwiye abantu bagakwiye kuba bava mu mashuri bakaza mu kwihangira umurimo mu kwihangira imirimo leta ikabafasha kugira ngo bajye hamwe ubwo rubyiruko rukora amakoperative rubara gukora amakoperative leta yinvestizemo amafaranga noneho abantu batangire bakora ubucuruzi bworoheje ubuhinzi ubukorikori n'ibindi noneho bagende batambuka gace gace ubona ko rwose ntabwo leta ibyo bintu bigeze bishyiramo imbaraga akaba ariyo mpamvu ikibazo cy'ubushomeri kigikomeza kuba ingora bashyize ndumva icyo twakivaho cya shomaje ahubwo nkagaruka ku kintu yavuze ko ngo muri bamyaje bari abaturage bahariya ngo ikibazo ngo cyakomerejwe n'abahora ngo sinzi perime yakoresheje ngo n'abantu buri gihe banenga gusa we yavuze ko ngo abantu rwose ngo bavuze ikibazo ngo ni abantu baberaho ngo babereho kunenga gusa batanga ntibanatange nabuze ngo solution nyine ibisubizo mu baba byakemuye ibibazo kandi yemeza ko rwose ngo aba bantu basenyewe batuzwe ahantu heza habonetse ubu ngubu bariho neza kurusha aho uko bari bariho mbere nyine bakera ngo nyine muri banyaye sinzi niba yarakoze siva akamenya ko abo baturage koko batujwe neza kuko bahawe amafaranga y'ubukode duhereye kuri icyo ngicyo yavuze ko batujwe bahawe amafaranga y'ubukode y'amezi atatu ubu ayo mafaranga yarashize abaturage barimo barataka ko batari guhabwa amafaranga yo kugumya kwishyura nayo yinica n'ikize batari guhabwa amafaranga yo kugumya kwishyura amazu y'aho bakodesheje ahubwo bakaba bagiye kubasura mu mazu y'aho bari bacumbitse noneho n'ayo mazu bahawe nayo bakaba bemerewe bakaba atarahawe nubwo nabwo uburyo bayahawemo butari uburyo bw'ubwumvikane byabaye nk'uburyo bw'igitugu kuko ubundi njyewe ntago njye nemeranywa na Mayor Mackay aho avuga yuko ngo leta ngo yasesenguye ngo igasanga ngo abaturage mushanga kubahangwa amafaranga ngo leta ngo baye yarabarebereye ngo igasanga ushaka kubaha amafaranga ngo ukajya kubaka mu kajagari ese amategeko y'igihugu cyacu arasobanura uko umuntu ajya kubaka uko ahabwa ibyangombwa akajya kubaka ni amategeko ahari ntabwo ari ibintu kuza ngo wubake mu kajagari ubu itegeko rirahari ririkiriya niba itegeko rivuga yuko ugomba kubaka mu mujyi wa Kigali ahari mezire ugomba kuba uzi ikibanza hari ugomba kujya ku murenge ukabyakira uburenganzira bagasuzuma bakareba ko iyo nyubako ugiye kubaka naho ugiye kubaka bijyanye ntekereza ko ibyo bitagakwiye kuba biteye ikibazo niba umuturage akubwira ati njyewe mbereza ayo mafaranga njye noneho njye kwigurira ubuzima burananiye aho gutura muri aparitema y'icyumba kimwe y'ibyumba bibiri na salo njye noneho njye kwigurira mu cyaro nigurire y'inzu nigurire n'isambu noneho njye mpinga norore ubuzima bw'abana bwanjye bukomeze bugendereze mbese ufashe umuturage ugiye kumutuza ngo aho hantu heza uzamugaburira yari afite utwo tuzu nitwo yakuragamo udufaranga two kugaburira abana nitwo yakuragamo udufaranga two gutuma abana bajya mu ishuri uramutuje muri iyo nzu none se hanyuma n'abo bana uzabarihirira uzamuha ibyo kurya se ngo leta yagakwiye gutanga uburenganzira umuntu agahabwa ingurane niba ari uwemereye inzu akayemera niba umuturage akubwira ati amafaranga yanjye niyubakiye ukayamuhereza ahubwo ukirinda yuko yajya kubaka mu kajagari kuko amategeko agena uko imiturire mu Rwanda arahari akubahiriza ntawe abantu bagumye kuza banyura ku ruhande rimwe rimwe ugasanga ni abantu bamwe baba bafitemo inyungu bigatuma abaturage bamera nk'aho ari abantu bagurishijwe kuko sinumva impamvu umushoramari yajya kubaka ngo agashyiraho numvishe avuga ngo umushoramari ngo hari igihe yaratanze kondisiyo kuri leta umushoramari ntabwo akwiye kuba atanga kondisiyo kuri leta kuko icya mbere ni cyo twebwe duhora tuvuga umuturage akwiye kubanza kuba ishingiro rya byose
ntabwo umushoramari agomba kuza kwimpuza ikire umuturage ibyo dukora byose tubikorera abaturage cyo kuvuga ngo umuturage wamuhaye inzu se y'icyumba kimwe na salon atuye muri apartment mu by'ukuri umuturage wamuhaye amafaranga akajya kwigurira hashoboye rega ari ubuzima bwa ngombwa bwa akagenda akajya kwiturira mu cyaro iyo ngiyo akaba ari wagurira inzu n'isambu ndumva iyo ngingo rwose yabasenyewe ikomeye cyane ndetse ndumva tuzayigarukaho mu minsi imbere twakoreye igano none ku buryo bwihariye hari kindi bagira ngo uvuge kubyerekeranye n'ingingo twaganeho na madame Marie Macure ura mu uhagarariye Rwanda Transparency International wende ugwa rasigaye nk'ingingo ya ruswa no kunyereza cyangwa se gukoresha nabi imari ya leta duhereye ku kijyanye na ruswa tumunze ko nawe yabivuzeho ati ruswa ati ruswa yaragabanutse ntabwo ruswa nabyita ko yagabanutse nahubwo nabyita yuko yahinduye uburyo kukurebye imanza ziri mu nkiko niho birebera kijyanye na ruswa no kunyereza umutungo ubona ko ntabwo hakiriho ya ruswa y'ibihumbi bitanu bapfunda mu polisi ku muhanda ya ruswa ya yikaramu ya mudugudu ubona ko aho ngaho byaragabanutse ariko ruswa iri hejuru ijyanye n'imishinga ya leta ruswa ijyanye n'amasoko kandi iyo ruswa niyo mbi kuko imunga ubukungu bw'igihugu igatuma ibikorwa remezo bitagera ku baturage iyo ruswa niyo kwitonderwa iyo ruswa aba ari ikibazo gikomeye cyane kuko niba uhaye umuntu isoko mu buryo bwo kugira ngo azane nk'amazi meza ageze ku baturage uwo muntu kubera ruswa uwo muntu ugasanga ntagafite ubushobozi bwo gukora iryo soko agata imirimo igezemo hagati urumva mu by'ukuri urumva ikibazo iyo ruswa yateje kirakomeye cyane kuruta icya wa mupolisi wariye ibihumbi bitanu mu muhanda ndumva urimo nyumva ndakumva rwose ahubwo we yanavuze ko uko bagenda bakaza uburyo bwo kugenzura ruswa bafata abayitanga n'abayakira bigaragara ko ngo ari nako abayaka bagenda bazamura ibiciro ku buryo nyine ruswa ngo igenda iba nyinshi kurushaho ndavuga nyine nyinshi mu mubare w'amafaranga baba nyine baka urumva niba umuntu akoze isoko wamuhaye isoko atari bubashe kurikora akaza kurita mu by'ukuri bya bikorwa ayo mafaranga leta yashoye irayahombye n'umuturage bya bikorwa byagombaga kumugeraho ntabwo bimugezeho ugomba guko ikibazo noneho kibaye ingutu iyo habayeho ikibazo cy'inyerezwa kibayeho izo za ruswa zo mu nzego zo hejuru zikimenyane ni kino kimenyane bya bindi wari muvuga uti yari numvishe wamubajije ngo abantu uti usanga bagize baturaziranye ubundi uzarebe mu bihugu byateye imbere njye nibyo njya mvuga tujye twigira ntitukajye dukopera ndongo nitujya dukopera bino bihugu by'amahanga tujye tubikopera cyane mu bijyanye n'imiyoborere myiza ubona ko nko muri biriya bihugu ntabwo ari ngombwa ngo umuntu uba mufitanye isano direkitumu niba uri minisitiri ushobora kutakiramo murumuna wawe ariko ugasanga noneho ushyizemo muramu wawe mu by'ukuri bagakwiye kujya bakurikirana bakareba koko ese uwo muntu kuba yarabonye akazi ntabwo byaba byarahawe faveri na hariho icyo bita faveri ibyo kwa hudongo uwo muntu akaba utarashyizemo direkitumu uwo muntu mufitanye isano ugashyira n'umuntu mufite aho muhuriye ndumva ibyo nibyo bigenda bidindiza iterambere ugasanga harimo ikintu cyaturaziranye ntekereza ko ntazasinze n'impamvu ariho abihakana ubwabo ejo bundi bari muri biro politike FPR perezida Kagame yabajije minisitiri w'ubucamanza amubaza impamvu abantu neza bya rubanda minisitiri ngo ikibazo ngo usanga ngo abantu ngo hano bahishirana erega ko guhishirana kunashyanirana n'ayo masano n'ubwo bucuti n'uko kuntu usanga uyu n'uwaha n'ibyo bintu byose nabyo twari bireba muri iyi kadire minisitiri igisubizo yasubije perezida amubwira yuko akenshi usanga hazamo ikibazo cy'iyo turaziranye
abantu umuntu agashirunda ariko singewe nanisatinga n'urumbambu president wa Repubulika akwiye kujya yibutsa abanishinga niba uri ministri w'ubucamanza ukwiye kubukora ishinganza ibintu byose bizajya bikorwa kubera ko ari president wabivuze dore kuki utashobora guhaguruka donc ubu tujye tumenyera ko ikibazo kizajya gikemuka ari uko president yahagurutse kugira ngo bajye kugira ibyo ni bigaragaza ko inzego ziba zitigenga kuko ubaye uri ministri ntabwo ukwiye kuba wicisha inshingano zo kugaruza amafaranga ya leta ukwiye kuba wibutsa ko ukwiye gukurikirana abantu barya ruswa ukwiye kuba donc ukabona ko perezida yavuze ibintu bigiye guhita bigira donc abantu bakwiye kumenya kubahiriza inshingano zabo ukamenya kuri buri ministri ukwiye ubucamanza ukwiye kuba ukora atari utari gukorera ku jisho ukamenya ko niba uri umugenzuzi arushaho kugenzura imari atari uko perezida yavuze perezida ntahaguruke ngo najya kugera najya kujya Nyamagabe abaribwa umuhanda utari burangire ukarara urangiye n'icyo bintu biba bigaragaza ko hari cya kibazo cy'uko inzego mu by'ukuri zitigenga ikindi cya kabiri inzego zitubakitse ku buryo ku buryo bufatika ku buryo nyine inzego byavuze cyo ku gihugu kigendera ku mategeko y'igihugu kigendera ku mategeko y'inzego zigenga inzego zatuwe n'abaturage zikaba ntaturaziranye buri wese amenya inshingano ze ntibize ngombwa ko haba hariho umuntu umwe ureberera inzego zose z'igihugu. Urakoze rero bwana Mahoro ku kino kiganiro rwose tugiranye kino kiganiro ugiranye na Radio Rumuri nagira ngo rero tugana ku muzo kiganiro cyacu cy'uyu munsi kubera ko biragaragara ko zirangingwa ari nyinshi cyane kandi zikaba zifite uburemere bukomeye nagira ngo wenda tuzajye tugaruka ku ngingo imwe tuyikorereho ikiganiro cyihariye nagira ngo rero kuri uyu munsi dusoreza ahangaha baravangurarekwa ntashira noneho wenda nkureke ugire akajambo k'umusozo wageza kumva Radio Rumuri. Ijambo ry'umusozo nabwira wumva Radio Rumuri ni uko nicyo mpora nibutsa nicyo duhora twibutsa ko rwose muri Darufa umurenzi iyo dutanze ibitekerezo byacu ntago ari uko tuba dushaka guhirika leta ntago ari uko tuba twifuza ko buri gihe tureba ibintu bitagenda ibyiza n'ibyo gushimwa ariko n'ibyo kunengwa kandi iyo tanga ibitekerezo byacu no kugira ngo tugerageze duhindure ibintu mu buryo bwiza donc dufatanye n'abari ku butegetsi natwe tubabere ijisho twese dufatanyiriza hamwe kubaka igihugu cyacu igihugu kigendera ku mategeko igihugu kigiha uburenganzira buri muturarwanda kugira ngo rwose abana bacu mu minsi iri imbere bazavukire muri cya gihugu gitemba amata n'ubuki nk'uko duhora tubivuga kugira ngo rwose bajye batwumva ko abantu bari muri opozisiyo atari abanzi b'igihugu ko batagamije kugirira nabi ubutegetsi buriho ko rwose badakwiye kubikanga ko ari abantu nabo bashaka impinduka nziza mu mahoro. Murakoze. Banyarwanda karahanyuze.
mashaka turatemera turayayoboka abanyapolitike batujye imbere turakurikira turashyigikira barayavuze bararambirwa bararwana barananiranwa babasabye ko bashaka amahoro barabyandika barabisinyira hakomye gato barashwarwa Demokrasi twiciye abana, demokrasi twanduza icyaha.